ikinyoma ariko gifite iki? Gifite ibyemezo. Iki cyemezo cyarafatikaga cyerekanaga ko Yosefu yagize gute, yapfuye, ariko yariganje. Mbwira umuntu kwegereza ibyemezo Satani akwereka, akakwereka ko nta butabazi, ko ubuzima bwarangiye, ko naje abasaza byanze. Aya ni amakanzu Satani agushukisha, ibyawe biracyari bizima. Amen. Uyu mugabo ikintu cyanangaje, urugendo rw'ibibazo bye rwatangiye ari inzozi, ari indoto. Bibiliya ngo umunsi umwe abona indoto, abona ngo bagiye gusenya ari kumwe n'abakuru be. Inkwi z'abagenzi be zose ziragwa, ize zisigara zihagaze. Araza arababwira ngo njyewe mubona mfite indoto. Bati indoto warose ni izihe ko ugize Sekarotero? Arazibabwira ngo habe mu gitondo arongera arota abona ukwezi, inyenyeri n'izuba byose byaje biramupfukamira bimubwira iruhande. Arabibabwira. Bibiliya ngo barushaho kumwanga, ariko bamwanze atabatutse, bamwanze atashariye abagiriye, bamwanze atabakubise, bamwanze atabibye, ahubwo bamwangiye iki? Indoto. Hano hari abantu baba bafite indoto z'ibintu mushaka kugeraho. Naribashe ngo hano hari abantu baba bafite indoto z'ibyo mushaka kugeraho. Izo ndoto zawe umwanzi arazirwanya, ariko nuzikomeraho zizasohora. Bibiliya iravuga ngo muri ako kanya ise Yakobo aramuhamagara kugira ngo umwana wawe, indoto warose zisobanura yuko inyenyeri ni abavukanyi bawe, ukwezi ni mama wawe, izuba ni njyewe. None uravugisha ukuri, njyewe na nyoko na bakuru bawe na barumuna bawe tuzagupfukamira. Arababwira ngo njyewe sinzi ubusobanuro bw'indoto, icyo nzi cyo ni kimwe, nuko mfite indoto. None narose indoto ndazifite, none tutazi ubusobanuro bwabyo. Iyo ubucece arababwira ngo ndabiceceka nazi indoto icyo zisobanuye, ariko icyo nzi cyo mfite iki? Indoto. Bibiliya ivuga ngo barushaho kumwanga. Umunsi umwe bakuru be ngo bari baragiye inka, Isa arabahamagara kugira ngo mufate ibyo kurya mushyire mukuru wabo. Barahaguruka baragenda. Ageze aho bari baragiye ngo baramubona, baramugambanira, baravuga ngo tugiye kukica. Umukuru witwa Robeni aravuga ati amaraso atari urubanza mutayishyiraho, ahubwo mureke tumufate tumujugunye mu cyobo. Bajya inama bamujugunya hehe? Mu cyobo. Bamaze kumujugunya mu cyobo ngo hacaho abagabo bitwaga Abisimayeli, bari abacuruzi, bari abadandazi. Baravuga bati muzi ko burya dufite imari twajugunye mu cyobo, Yosefu ashobora kutubera imari. Kera abantu bize amahistoire n'amageografi, habayeho ubucuruzi bwitwaga ngo ni commerce triangulaire. Mwarakumvise? Bajyaga batanga ibintu, abantu bakamutanga bakamudandaza umuntu. Baramufata Yosefu, bakuru be baramwitegereza, bamubona ari imari ishobora kubyara inyungu, baramudandaza. Bamaze kumudandaza Yosefu aragenda. Ngo bigira inama, baravuga ngo ko tumaze kumudandaza, Yakobo ko mukunda cyane, tuzamusobanurira ko umuhungu we yagiye hehe. Uwitwa Yuda arababwira ngo no, mureke dufate ikanzu ye, tubage impene, tuyishyire tuyimesure mu maraso y'impene, tuyitware imbere Yakobo. Tuzaba tumuhaye ikinyoma kandi ntazigera bihakana. Tuzamubwira yuko inyamaswa y'inkazi yamuriye. Ntabwo cyari ikinyoma gifite ibimenyetso. Ibimenyetso byari kibifite. Bibiliya iravuze ngo abonye ikanzu umusaza ararira, aravuga ngo nzarinda mpfa nyirira umwana wanjye. Ariko yaririra iki? Ikanzu. Umwana yari akiri muzima. Ongera mubwire ngo umwana aracyari muzima. Humura, rekeraho kurira, amasezerano yawe aracyari mazima, iby'Imana yakuvuzeho biracyari bizima, ibyo wabibwiraga ni amakanzu, umwana aracyari muzima. 'Cause, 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 'cause
iyo ni ikanzu ya mbere. Ndashaka kuvuga ku makanzu atatu ya Yosefu yambaye n'ubusobanuro bwayo. Iyo ni ikanzu ya mbere yambaye. Bibiliya iravuga ngo bamaze kumugurisha bamujyana mu isoko bajya kumudandaza. Umutegetsi witwaga Potifari yari premier ministre, ngo araza yitegereza Yosefu, amubonye ngo abona ari agasore keza gashobora gukora akazi keza ko mu rugo, arangije arakagura akajyana mu rugo rwe. Bibiliya iravuga ngo Yosefu ageze mu rugo rwo kwa premier ministre, icya mbere abumwizerwa, abumwizigirwa, abumuki mukurikira impapuro murazireba he? Abumuki, icyo ni icya mbere, abumwizigirwa. Aha ngaha dushobora kuhatinya ahantu utuye, aho ukorera, muri karitsiye aho urara, aho bakuzi, uri umwizigirwa. Oya ntugusubize, wisubize. Aho utuye, aho ukorera, mu rugo rwawe, mu kazi ukora, mu babanyi bawe, mu bavukanyi bawe, mu bo muganira buri munsi, mu by'ukuri uri umwizigirwa. Wisubize. Yosefu ngo umwizigirwa mu rugo rwo kwa Potifari, bituma Potifari bamukunda cyane, ngo arangije aramubwira ngo nguhaye kuyobora iby'urugo rwanjye byose ubiyobore, umugore wanjye niwe utazakora, ibindi byose ndabikugabiye, uzaba umutware wawe. Umwana aricara, arya inkoko, arya amafiriti, anywa inshyushyu. Umwana aratangira aragenda arabyibuha, akayobe karaza, aragenda akora amatuza, aba umusore mwiza. Umunsi umwe mu gitondo, muka Potifari ngo agiye kwitegereza akana k'agahungu, ngo arakareba, ngo abona n'akana gafite igikundiro bashobora kuryamana akanezerwa. Garangije arakabwira ngo umugabo wanjye yakweguriye ibintu byose bya hano mu rugo, yakubwiye kuba shefu wa hano, none bino turyamana, ngo turyamana, ibintu byose bya hano nzabikwegurira, ibyo ushaka byose nzagera gute, nzabikugabira. Yosefu aramubwira ngo databuja yanteguriye ubutware bwose bwo muri uru rugo, ariko hari ikintu adampayeho uburenganzira, umugore we. Bari mu cyumba bikingiranye ni babiri, batangira kurwana. Garuka hano, nakubwiye ko nzagukoresha cyane, wihangane. Batangira kurwana, bari mu cyumba aho nta muntu n'umwe ugira gute ubabona. Ahantu bari Potifari ntareba, ababyeyi ba Yosefu ntibareba, komite ya korali ntibamubona. Arangije aramubwira ngo umva, nta muntu utubona, emera tubikore, ugiye guhita ukira, bigiye guhita birangira. Umwana arangije aramubwira ngo namenye neza yuko aho amaso y'abantu atandeba, Imana yo imuzaho ijisho. Nahisemo gukiranuka aho abantu bambona n'aho batambona. Kubw'iyo mpamvu ntabwo ndi buryamane nawe. Bararwana, intambara irakomera. Yosefu arwana arimo gucika, ariko mu gucika kwa Yosefu, muka Potifari afata ikanzu arayigurura, bararwana afata ikanzu. Yosefu abonye byakomeye, yemera gukuramo ikanzu, agira gute, arayimusiga. Genda wicare. Ikanzu muka Potifari arayifata. Potifari agarutse aramubwira ngo kagahungu wazanye muri uru rugo karandembeje, imboga kazimereye nabi. Umwana nizaniye njyewe naguze n'ikimenyetso nk'iki, twarwanye, yamfashe ku ngufu turi mu cyumba, ikimenyetso nk'iki kabwiye nayisigaranye. Ntabwo cyari ikinyoma gifite ibimenyetso. Kuburana ibyashobokaga. Ibaze noneho hari ukugiye kwagirizwa icyaha ku muntu w'umusivili, noneho muka premier ministre. Mu mategeko icyaha cyo gufata ku ngufu bagihanira imyaka 25 cyangwa 30. Byaragiye kujya mu mpimbi imyaka 30. Noneho gufata muka premier ministre bashobora kongeraho
agasuzuguro bakaba bagufunga definitive. Nari nta mwavoka uhari, nta mwene wabo uzamugemurira mu mpimba, nta n'umwe uzamusura, n'amaboko yamushize muri prison aramurusha imbaraga. Bafata Yosefu baragenda bamujugunya. Mureke mbabwire, hari ubuzima tubamo udashobora gutabarwa na bene wanyu batagutabara. Hari ahantu ibihe ibigeragezo bigushyira, amahera ntakuvaneyo, diporome ntiziyagukure, ugahamurwa n'Imana yonyine. Ahantu Yosefu yari yarari ntibyashobokaga kuhava. Ikanzu ya kabiri ntibayisigaranye, nababwiye ngo muziharure. Bamujyana muri prison. Birinda banga Yosefu bamufungana n'abandi bagabo bari bafunze ariko bari bavuye ubwami, bahoze bakora ibwami muri perezidansi. Umunsi umwe babagabo bararota. Nababwiye ibintu bitangira n'indoto bikarangira n'indoto. Babagabo barota indoto cyane, indoto zibananira kuzisobanura. Ngo mwegera mugendera byaje inshuti yanjye, yewe narose nabonye indoto ariko zanyobeye, ndati warose iki? Aramubwira ngo njyewe narose nasubiye muri perezidansi gukora akazi kanjye. Ndaramubwira ati ese bisobanuye iki ko kubona wowe uzajyayo ukurikije ibyaha bakwagiriza mumbwira wazasubira mu kazi? Ndati byanshatse. Ndaramubwira ati njyewe narose indoto ariko narose igisiga murakizi kiza kingwa ku mutwe, ariko nanjye sinzi icyo bisobanuye, ariko byanteye ubwoba ngo birabacana. Yosefu aravuga ati bene data, indoto mufite njyewe nzi kuzisobanura. None wowe warose wasubiye muri perezidansi, ejo mu gitondo niko bizagenda, bazaza kugutwara usubire mu kazi kawe. Ariko wowe warose yunga wawucaho, waba undi wasubiye muri perezidansi. Yosefu aramubwira ngo nshuti yanjye, ndakwinjiriza ndagusabye, nugerayo uzavuga ko ndengana, wafunganywe n'umuntu arengana. Ikibazo cyane nta wundi muntu nakibwira keretse kigeze ku mutware, ku muyobozi w'igihugu, ahari yandenganura. Umugabo ngo aragenda ageze ubwami, yongera kurya amafiriti, yongera kurya inkoko, yongera kunywa amata meza. Yosefu agira gute? Aramwibagirwa ntiyamwibuka. Ndashaka mubwira amakuru, babarira abantu bakwibagiwe ntabwo ari bo, ni indoto zirimo kukurusha. Mwabagabo mwikomye abantu ngo baribagiwe, abanagiriye neza barampemukiye, abanafashije njyewe baribagiwe. Reka sharekeraho, ni indoto zirimo kukurusha. Ariko mfite andi makuru avuga ngo umunsi indoto zasohoye uzongera acyarimo gusobanura, ntabwo ndatangira kwigisha. Shaka mu attention cyane kugira ngo mwumve aya makuru. Ikanzu ya gatatu, iya mbere twasanze barayitwariye Yakobo irimo amaraso, iya kabiri muka Potifari yayisigaranye, kandi byari ibinyoma byose ariko bifite ibimenyetso. Yosefu yari muzima, barimo baramuririra, cyari ikinyoma ariko gifite ibihamya by'amaraso. Muka Potifari asigarana ikanzu ya kabiri, nacyo cyari ikinyoma gifite iki? Ikanzu ya gatatu, Biblia iravuga ngo za ndoto za wa mugabo yasobanukiwe zikamusubiza ibwami, ntabwo yigeze yimuka Yosefu, ahubwo yaramwibagiwe. Imana iravuga ngo ubwo umwibagiwe aho kunyura ndahazi. Mbwira umuntu uko agenda Imana izakigutabarira hazi. Ahantu Imana izakigutabara irahazi, ntabwo ikiri inzira, izo izakoresha ugatabarwa, izo abantu izanyuramo ugatabarwa, izo Imana izanyura kugira ngo ugire gute utabara. Hari abantu bajya gucika inzira Imana ngo Mana ngo byibuze ngo
mukoreshe kanaka, ngo kanaka ngo amahera, mukoreshe runaka ngo amumutahe, mukoreshe ngo kuzine wanje, ngo basumba nishirira inzu, ngo basimana mukoreshe ngo kanaka. Wamaze kuyicira inzira kandi n'ikintu inzira, ariko Imana izanyura isibawe naribuze Imana izaca ushaka ubuzima bwawe. Murakera gucira Imana inzira ngo maze mu bana ngo wanoze muri runaka ngo ugakoresha kanaka. Aka Imana izanyura uje gutabara. Amen. Umugabo yibagirwa Yosefu, amaze kumwibagirwa Imana iravuga ngo wamwibagiwe, ariko nzaca kwa perezida. Munyumve, amaboko yashize Yosefu muri prison yari ya premier ministre, ariko Imana ishatse gutabara ica hejuru ku mukuru w'igihugu, ari premier ministre na perezida n'uruti none murumva itaza ahindura ejo gutabara, murumva Imana itaza ahindura ejo gutabara. Imana yinjirira kwa perezida ngo imuzanire inzozi. Nababwira ibintu byose bitangira ari indoto, bikarangira ari indoto. Bitangira ari indoto, ubibona ari indoto, ejo ukazabyisanga kugira ngo uri mu ndoto. Reka mbabwire umunsi wa mbere nicara mu ndege. Umunsi wa mbere nicara mu ndege nagize ngo ndarota. Muzima bajyaga bavuga ngo umuntu yari mu ndoto ntabwo ababara. Hari ukuntu indege irimo kurandika imanza kugenda gakeya ukajya niriwe itangiye kuzamuka, niriwe u Rwanda ibintu ndimo n'ibiri, niriwe u Rwanda ndababara. Mpita nibuka ndi kuri universite, disi universite hano mu Rwanda, ndi kuri universite. Murazi ubuzima bw'ishuri twari twaye mu buzima butari bwiza. Najyaga mva hano narahaga nkajya kwishengeraho nasengeraga muri Pantekote. Hari urugendo rw'ibirometero 2. Nagiraga agakweto kamwe gusa, agakweto kaza kugenda karacika. Aha hantu haga bakita kino kirekire, ino rikuru aracika, isogisi rikazana rivamo. Nageraho ngaho abana bakaza kunsuhuza ngo tonda avuye gusenga, bagafata rya sogisi ishesheti bakarizamura. Tonda avuye gusenga bakarizamura. Umunsi umwe yamweto barayiba. Bafata yamweto nari nayimesuye ishyira ahantu nayandikaga ziko nzayijyana gusenga, ariko cyumweru abajura rero abasuma nta dini bagira, barayitwaye ngo bayitware. Ndimo kuganira n'umugabo w'inshuti yanjye arambwira ati rero wihangane, ndazaza gusenga ni kamambiri, reka ngo amahera ugende ujye kugurikira. Ndagenda sentimili y'amanyarwanda ni menshi. Ndagenda mu mujyi witwa Butare, yenda hari abahazi. Habagamo umusazi yitwaga Maritini. Uwo musazi yajyaga agenda avuga ijambo rivuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha no kujijuka. Akazenguruka umujyi wose ari byo jambo avuga. Yagera kuri kaminuza agasanga abana b'abakobwa bambaye utumini tugera hano, akababwira ngo shaka muyihenere, ariko nawe muzayicikira. Akababwira ngo nyiritaje niwe nyirikamu, naho muzamucikira. Byasobanuraga ngo nyirisi niwe nyir'ijuru, ni mumuhenere ariko naho muzamucikira. Abantu bakamuseka, bamuseka akababwira ngo nimuseke, ariko uko usuku ngubu niko musa mu mitima yabo. Ndagenda rero nsanga abana bazunguza inkweto, bamwe bazigendana hano tubamo mubona mu makaritsiye. Murana umwana afite sipurese nziza arizo bita ngo ni Nike, murazizi ziba zirabagana kameze uko kapi. Ndayibona mbona ni nziza, kubera ko bagendaga bihisha abapolisi babafata. Imwe bayishyiraga muri amverope bagenda na z'amashashi, imwe akayishyiramo akagenda n'imwe mu ntoki. Arayima, ndamubaza ngo nangaye ngo ashaka sentimili, ndamubwira mfite sentimili. Arambwira ati sawa kugenda, shyiramo ngo nirambiriye. Arambwira ngo zana ngo ngaho gishyura vuba vuba. Afata yaje nambaye nayishyira mu ishashi.
birangije aribukanga nyina bwate batadufata polisi itadufata aribukanga nanjye ndagenda ndagura ishati. Hari udushati twitwa amasate sate ni tise ziba zinyerera ukuntu ziba zinyerera. Ndagenda nako nkagura 2000 ndagenda hari samu genda nizeye nanjye ngo ejo nzaba nabemeje nambaye neza nisimati ngondera murugo muramwe tumwe ndambara yayi bamaye kwipima iramwe muyende ya kabiri nayo sanga ni kuguruko aho mutindi yanditse ntabwo niva yo ndababara wenda shavura ni shavu ikomeye cyane ndabangoreka nihangana fata agashati ndambara agashati ndakambara hari hadutse fitting ubwo kera ntabwo bajyaga bambara imyenda ya fitting iregereye mwambaye kera bambaraga ibishati birebire sabe bivana ugasanga hajyamo abantu nk'ababiri umuntu yavuga ko kandi ari umuntu ntakifunyaritse ntakimezo rero ibyo mbabwira nyine mutangiye kwambara agasirimutse ejo ibyo ntabyo muzi fata agashati ndakambara mbona karamfashe n'agafitting ndavuga okay natwe reka nemere ngendere kuri aka ngaka n'agafitting nibwo zari zicyado ku cyumweru mu materaniro magarara ku murongo w'imbere turimo guhimbaza umuziki ndawukata we nanezerewe. Umusore twasenganaga aranyitegereza yicaye mu iteraniro araseka arapfa ese brada ko mbona yasetse cyane yafashijwe byagenze turangije amateraniro araza ahamagara arambwira ngo nshuti yawe wambaye agashati k'abadamu hari ukuntu dushaka tw'abadamu hano tuba turimo amakosa turimo amakosa kandi kamfashe rero karanzirika nanjye nkumva ngo nambaye fitting nabemeje kumbi nambaye amakosa narambwira wakoze ishano turajyana ajyana mu rugo iwe aba imyenda yo kwambara bucya mu gitondo arenge ndavuga ngo ngomba kuzajya gushaka wa muhungu wagurishije ibirato bidasa ndakugendera ndamushakisha rabu mpura na Martine wa musazi nari ntabwo agapira k'agatishati kanditseho inyuguti 3 zitwa FBI F na B na I akora kuri za nyuguti Martine F aravuga ngo fata imbaraga B aravuga ngo biratunganye I aravuga ngo Imana igukomeze fata imbaraga biratunganye Imana igukomeze. Hari kuwa mbere saa 4 za mu gitondo bibaye saa 8 zo ku murango umugabo arampamagara arambwira ngo nakuboneye akazi. Okay, hari kampani yitwa Tigo mu Rwanda. Tigo ni nka limited, ni kampani ya communication. Arambwira ngo nakuboneye akazi muri Tigo. Ese Tigo ni ibiki? Arambwira ngo ni kampani ya communication, none nakuboneyemo akazi ngwino ko uzajya ukora wiga. Okay, naho ni sawa. Ndagenda akazi barakamba bamembaga ibihumbi 5 by'amanyarwanda ku munsi, 5 miliya buri munsi, ubwo ni 20 miliya y'amarundi. Banangaburira na transport ari ya buri munsi. Umwana w'umusore ndaryoha, bwa buzima bugenda buhinduka. Byavuye hehe? Mu ijambo Martine ry'ubuhanuzi yavuze muri ke mbabwira, igihe cyose Imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu ibanza kuvuga. Murabyumvise? Igihe cyose Imana igiye guhindura ubuzima bw'umuntu ibanza kugira gute? Kabiri, igihe cyose Imana igiye gukora yohereza umuntu iri bunyuze bw'icyo kintu. Ndagusengera umugoroba Imana iguhuze n'umuntu uretse ibisubizo byawe, uretse ubutabazi bwawe, uretse ubuhanuzi bwawe, uretse ibyo wari ukeneye, uretse ibyo wasengera. Ubuzima bwarahindutse na n'uyu munsi kubera ijambo ryanyuze mu musazi witwa Martine.